kimara kubona ko mu cyane cyane muri Nyagatare hari ibipimo biri hejuru ku kubanga voterwa inda turavuga tuti why not tutakora campaign tukangurira abantu yaba abakuze abato urubyiruko abantu bose nyine tugafatanya twese tukarwanya izo nda ziterwa abangavu kugira ngo igihugu gireke gukomeza guhomba abakozi b'ejo hazaza abaminisitiri b'ejo hazaza abadepite b'ejo hazaza tubitekereza rero turebe aho ngaho kugira ngo dufatanye n'igihugu kuba twakwamagana izo nda Chateguwa mkareka na gatare Jifiti nsanga ame matikifika Tulunga na turgani na ziterwa Orangazi Dufatani zena polisi Urganda Dufatani zena kareka na gatare Dufatani zena ampar wanda Dufatani zena baga steady music Dufatani zena okkama Dufatani zena renaissance Dufatani zena symphony kari kamwe mu turere kugarijwe n'inda ziterwa abangavu aho ndetse tugenda tubona n'imibare ikabije kuba myinshi cyane cyane ku bana b'imyaka 18 na 19 aho mu gihe cyonyine cyo kuva mu kwezi kwa karindwi kugera mu kwa mbere dufite abana 369 murumva ko ari ibintu bibi ari umubare mubi uhora utuzana ku isonga mu gutangira MC yavuze ngo badushimire nk'akarere kazanye igikombe mu mihigo ariko nituza n'igikombe mu kwesa imihigo byarangiza mu guhohotera abana tukaba ku mwanya wa mbere bizaba bibi dukwiye rero kuva hano dufite izo nshingano tuzi n'impamvu twahuriye hano tuzi n'impamvu akarere kacu dufite uyu mufatanyabikorwa ko ari uko dufite icyo kibazo gikomeye kandi tugomba guhagarika dufatanyije duhereye mu bana bato duhereye mu rubyiruko aho twatekereje ko mwaje muri vacances mukwiye kuza ariko mukaza mwafashe ingamba mugomba kumenya ku buzima bw'imyororokere kugira ngo muri iki gihe hatagira bamwe bananirwa gusubirayo cyangwa basubirayo hari akantu kandi biyunguye bitewe n'aho baciye batari bakwiye guca nuko icyambere ni babanze bumve ku buzima bwabo ari ubw'agaciro cyane nyuma yo kubyumva kandi bamenye ko uko bagenda bakura uko bagenda bakora mu mashuri imirimo itandukanye niko bagenda bubaka ubuzima ndetse kandi ntabwo nta gihe gitoya cyangwa se wavuga ngo biransaba igihe kinini cyane kugira ngo ngere ku byo ndi gushaka bakore bige babeho neza aho kugira ngo bizerere mu byo bari bubonere muri ibyo bishuko ababyeyi icyo nababwira ni ukwiyegereza abana babo ndetse bakabaganiriza kuri ibyo ngibyo kugira ngo ntibabigire ubwiru kuko ni ibintu biriho ni ibintu bihari so nibabigire ubwiru birarangira umwana yabigezemo atakibashije no kumwiyegereza ngo amubwire ngo ibi n'ibi si sawa icyo ntekereza cyakorwa ni uko babiyegereza bakabaganiriza ndetse bakabagira inshuti kugira ngo igihe umwana ahuye n'ikibazo nk'icyo abashe kubimuganiriza erega ibi ni ibintu byanjye gutetesha no gufata neza abakobwa ukandamize rwose ntabwo ubwo dutinda ngo ahite utaha ni ibintu reka bitanakomeye uburyo bwose ntibukorwemo ndakurinda ikintu bitina si byo shenyi ntabwo nakomeza umukobwa mwiza we bari wa mata we
ni igikorwa nabonye neza kandi nanakunze kuko nkuko twabyumvishe muri aka karere niko karimo imibare myinshi iri hejuru cyane abana b'abangavu baterwa inda so ni igikorwa cyari gikwiye muri aka karere nabikunze kandi nifuza ko byaziza bibaho kenshi kugira ngo ubu mubare bw'abantuke rero niho heza kurusha ubu ngubu kuko iyo uyitewe usanga uri kwica hazaza hawe usanga hari ibyiza byinshi uri kuzitira so bagerageze batekereza hazaza cyane kurusha ubu ngubu umwana w'umukobwa niba umuhungu agushukishije ibintu mu mutwe wahita utekereza direct ko hari ibindi bintu byiza ugomba kugeraho kandi ukabigeraho utatewe iyo nda utashutswe kandi ukabyigezaho kugira ngo twese dufatikanye kugira ngo babana nabo bari buze turashaka kugezaho ubwo butumwa tubageze ariko tubinyujije no muri za mpano zacu zatara dufite niyi ku urumva bamwe bafite igikundiro aba bakunda urumva baje abahanzi baje kureba abahanzi ariko bakuramo n'inyigisho umwana wongeranye ba sana sana nje kandi ndamukunda sana sana nimpanga nawe vuga sana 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 ndabupenda sana Let's go. I'm a bahagurukiye. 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 I'm a Ababyeyi ni ukujya bicara bakaganiriza abana babo bakababwira ingaruka zo gutwara inda bakiri batoya bakabaganiza nacyo babahishe then ibyo bizatuma abana niba b'inshuti z'ababyeyi cyane babumvira ntibajye muri ibyo mico mibi ikindi cya kabiri nabwiye ababyeyi ni ukubyaba bashoboye kurera kuko akenshi no mu bitera harimo n'ubukene urumva niba ubyaye abana benshi abana bakabona nta bushobozi baratangira kwifuza muri uko kwifuza ni hamwe babafatirana bakabaha amafaranga angahe bakaba bamutera inda so rero ni ukubyaba ushoboye kurera ikintu ukaganiriza n'abana bawe ukabitaho yego hanyuma ku rubyiruko icyo navuga kubyara utabiteganyije cyane nko ku myaka yacu ntago ari sawa kuko bikwicira ahazaza hari amahirwe menshi uba wishe ikindi biranakugora gutegura umwana wawe ngo azavemo umwana wifuzaga so rero wabyirinda n'ubundi igihe cya kiba kizagera ko zabyara umwana wateguye hari muri vacances ngo abana baje mu kiruhuko gitoya haburamo akantu ka occupation cyangwa imyidagaduro cyangwa iki nimba umwana yirirwa mu rugo yakoze imirimo wenda nk'ahantu haba hataratera imbere cyane akareba filimi nyine occupation iracyari hasi cyane ni ukuvuga message ubitanze uyu munsi buri wese n'udahari baragenda bamubwira iyo message bamubwira ati nyamara hari abantu baje badukinira komedi abandi bararirimba abamisi baratuganiriza ubuyobozi polisi nyine kugira ngo bikemuke birasaba ko ubu bukangurambaga buhoraho wenda n'ibigo bya leta bibyumve bajye bashyigikira abahanzi bashyigikire media nyine babaho ubwo bushobozi kuko ntibibe mu mutara gusa hanganya Gatare bazenguruke bajye Cyangugu kuko hose birahari so rero ubukangurambaga buhoraho ntibuze ngo butuze What can't you see? What can't you see? Go whiskey, my daughter. Now, what can't you see? What can't you see? Go whiskey, my daughter.